Ndeke umuntu urwaye ngukoreshereze inzara? Nutabyemera turatandukana. Turi butandukane. Urwaye, urwariye mu bitaro, ubu tuvugana urembye. None se kuba umurwayi arwaye mu bitaro biratuma inzara zanjye zidasa neza? Shama, amafaranga, sha, amafaranga muri iyi minsi yarabuze rwose, boss wanjye. Sha, nka nyuma y'icyumweru kimwe wenda n'ibindi buyabone. Mu rugo nabyo ni ibibazo, madamu nawe, sha, ntiwabyumva nyine, ni ibibazo. Sha, iminsi ni mibi kabisa. Chéri, bimeze ute se? Wapi, nibyo nakubwiraga. Ahubwo nimba ari 50,000 aho ngaho ufite waba unije, nkaba nishyuye nyine. Hari agafagitire nshaka kwishyura dukeya. Ni ibibazo nyine. Ejo bundi udufaranga nari mfite naduhaye madamu, sinzi ahantu yatujyanye. Ubu nyine biragoye kabisa. Sawa, narebe kabisa. Chéri, ni amafaranga njya gukoresha inzara. Dore te. Ndashaka amafaranga nkajya gukoresha inzara. Se ubwo mwabaye gute? Iki se uraka si uba winyemereye se? Nyine ubu narabikwemereye, ça va, nzabikora, ariko ubu nta mafaranga mfite. Habaye iki se kubera ko utayafite? Nta Reba mafaranga inzara mfite. zanjye ukuntu ziri gusa, chéri. Reba nawe. So, ubu tuvuge ko utazi ko mfite umurwayi? Nzashira amafaranga yo gukoresha inzara. Reba ukuntu ndi gusa nawe. Ubu mbese ubabajwe n'inzara zawe? None se si ubizi ko ubwiza bw'umugore nyine n'inzara zirimo? Mva nkubwira, nta mafaranga mfite. Ninyabona nzabikora, ariko Chéri, ntabwo wabinyemereye ko umunsi Nyine w'itariki narabyemeye, ariko nta uzampa? mafaranga mfite. None se yagiye hehe? Ni iki kintu? Nta nubwo ushobora gutekereza umuvandimwe wanjye urwaye. Nyine. Wowe icyo witeye ni ku nzara. Mpa amafaranga, umuvandimwe wawe nawe uzamuvuza, ariko mbanza umpe amafaranga mbanze mere neza, mbanze mbe gusa. Tubanze dukoreshe inzara, hanyuma nyuma tuzabone kuvuza umuvandimwe. Ntacyo bitwaye rwose. Ejo nisomwe ko umusaza wawe arwaye, sinaguhaye 500,000 ukajya kumuvuza? Hanyuma njye umurwayi wanjye uri mu bitaro, ntazi n'amafaranga ari gusabwa akeneye, ntabwo ubyitayeho. None se aranduta? Ariko ararwaye. Icyo ntabwo anduta, arabanza nkoreshereze inzara tandukanye. Kubera ko ntazi gukoresha Ahubwo nyine inzara. Nawe reba ukuntu ndi gusa, chéri, ntabwo nta n'isoni ufite basi kuba Nyine ihangane, si iminsi mike ngenda guhemba muri aka kazi. Inzara zanjye Nihembwa, zirangirika, nzagukoresha. ziravunika. Banza ndakure. Banza, ugira hirya, ariko kuki wikura? Ejo bundi waraje urambwira ngo umusaza wawe yari arwaye, wohereza amafaranga 500,000, wumva ujye Nyine ni kumuvuza. musaza wanjye nyine. Arakize. None njye ndakubwira ikibazo mfite cy'umurwayi urwaye uri mu bitaro, ngo inzara zawe kiri ngo mubwize ukuri, sibyo? Nta kibazo gifite. Ubwo ntabwo wankundaga nyine, ndavuga se simbyumvishe ibyo. Ntabwo ndakubwira ngo dukatandukane, umva ukuntu isi byakira wishimye, ngo nta kibazo dutandukanye. None niba wumva inzara zawe ari nko kurusha umuntu urwaye, birajya bigende bite? Gusa uri umugore, kuki wumva ko ibibazo byawe uwo byakemuka, iby'abandi byo ntibikemuke? Rimwe na rimwe bitari ngombwa, ubwo inzara zawe arizo ziri Ubwo ngombwa. ushatse kuvuga ngo inzara zanjye ntabwo ziri ngombwa? Ntabwo ziri ngombwa koko. Sawa. Ntabwo ziri ngombwa. N'ubundi bwari ufite abandi, ndabizi ko wanancaga n'inyuma, wacaga inyuma, ndabizi. Ntabwo wakabaye ubwira amagambo angana gutyo yaba utandukanye. Zose ni impamvu uri gushaka. Ngiye se nshaka impamvu kugira ngo habe twari tubanye neza, ariko ubu icyo kibazo cyonyine gitandukanye koko.